jenoside yabaye mfite imyaka 12 nabaga ku Kibuye cyahoze ari Gisovu kera niho jenoside yabayemo ariko uru ruguru ngo rubona aha akaba ari kwa mama ariko umugabo akaba atari data urumva ko ni iwacu ngo rero mu by'ukuri intambara imaze kurangira aho mvire ku Kibuye naraje mbanza kuba Kimisagara aba bari barahunze batahaba aho bahungukiye nza kujya kubiremera vuye Remera nyuma nza kugaruka kuba hano mu rugo nje kuba mu rugo ajya nganira na mama nkamubwira nti ko amukuru wanjye muri gande siyeri wabagaha ko mfite amakuru ko yishwe kandi akaba yaraguye amakuru nyafite we ntabyo wabuze nka nyina umubyara akambwira ngo bamwicira farasheri ngo amara iminsi itatu atarapfa ngo tingatinga ngo irazira ati urangurira abajyana ngo ntabwo aza wari bibaho urumva ni mubyeyi yakubwira gutyo nyine ntabwo wajya kumuforosa bibaho ariko bikanyanga munda none nza kumujyana mu kabari kari hariya turicara na mama wanjye turi kuganira namuza uhambwije ukuri kubona tugiye kugera mu gihe cyo kwibuka hamenye ahantu mukuru wanjye nyirizina yaguye arangije arambwira ngo rega reka mubwize ukuri umukuru yaguye kuri bariyeri yabaga hano ku mushumba mwiza ngo ajugunywa muri tuwarete yabaga yumvise mama ayo makuru burya utera intebe hejuru ukamunywera igikoma hejuru umwicaye hejuru uzi ko umwana wawe ari ahari arangije arambwira ngo ntabwo nari kubivuga kuko bari kumfungira umugabo ngo kandi umwana yaragiye ngo nta kindi nari kubihindura amaze kubimbwira ari amakuru aho nyamenye bwite nyirizina bita nyashyikiriza inzego zibishinzwe nuko cyo gikorwa cyagenze makuru bari baranze kuyatanga bayatanze bitinze kigaragara nuko banyira urugo hangaha babifitemo uruhare ijana ku ijana gute impamvu mvuga yuko babifiteho uruhare nta kuntu mu myaka 30 ishize abantu barara hejuru y'abandi icyo gihe nirindi fobia niko jyewe mbitekereza papa wanje no kukiwe yarapfuye mama araza ashaka akingeneye Venana ariwe babanaga mwaya mazu ubu ntago ari papa nuwo mukuru wanje nawe nuwo kukiwe ntago uyu yarise ariko uwo ngo mukuru wanje yaguye aha agwa ku mugabo utarise kandi agwa kuri bariyeri umugabo wa mama yabagaho na mama wabibona bizi abibona bizi bivuze ko urashinja umubyeyi wawe kugira ndamushinja ko yahisha amakuru yahisha amakuru y'umwana kugira ngo umwana adakurwa amashyingurwe mu cyubahiro nk'abandi tujye tumwibuka nk'izindi nzira karengane zose ahubwo atsimbarara ku mugabo ngo badafunga umugabo njye bwa ndamubaje se kubera cyo utatanze amakuru ngo ngo nanze kubafungira umugabo kandi umwana wanjye yaragiye atazagaho ubutabera cyane cyane nibwo bwaca ibi bintu byo byaceceka nibyo koko amakuru twahawe nuko mu gihe cya gacaca havuzwe bariyeri yari iherereye hano mu mudugudu w'indamutsa mu kagari ka Gitego hano hari bariyeri kandi yakuyeho n'abantu havugwa bari bayiriho ndetse hakaba n'abantu bayiguyeho aya makuru bagendaga bavugwa barahamagazwa kugira ngo batange amakuru nyayo nk'abantu bavugwaga ko bari kuri bariyeri ariko bagahakana ntibavuge ukuri nyako nk'abantu bari kuri bariyeri bamwe ndetse mu bagiye bagaragazwa muri gacaca barakurikiranywe baranafungwa baza kugeza igihe baranafungurwa bisa rero nk'aho tubuze amakuru afatika y'abantu baguye kuri iyo bariyeri uyu mwaka ushize twibuka ni nako hongeye hagaruka amakuru ariko bakayavuga bayavugira ahantu iherereye bayakuye ku isaba atari ko tetero ngo ndamutse ahaba icyoba kandi ishobora kuba cyarakuyemo abantu ntitubone ibimenyetso bifatika nyuma nibwo muri uyu mwaka aribwo twongeye kubona amakuru nanone asubira kuvuga ahantu hamwe muri uyu mudugudu tuyahawe n'umwe wa familiye wo muri uru rugo rwahangaha amaze kuyageza kuri komite y'akagari n'ubuyobozi bw'akagari natwe baricara barayaganiraho bayitugeza ku rwego rw'umurenge tunabasaba ko babishyira mu nyandiko bakaduha raporo yanditse noneho bakanadushyiriramo amakuru nyayo n'abashoboye kuyatanga bakanayasinyira ibyo bavuze nyuma y'uko baduhaye raporo twaricaye na komite y'umurenge
ndetse na komite yayibuka y'akagari tubiganiraho nibwo twafashe umwanzuro ko twandikira ubuyobozi badukuriye tukabaha raporo ya ubuyobozi bw'akarere ndetse n'ubuyobozi bwayibuka hanyuma tukanabamenyesha ko twifuza kuzakora umuganda aha hantu kugira ngo turebe koko aho ibyo byabo bivugwa niba n'iyo mibiri irimo ibyo rero byatugejeje kuri uyu munsi umuganda rusange aho abaturage ba hano inzego zayibuka n'inzego zibanze habamo gukora umuganda kugira ngo turebe ibyo koko birimo imibiri murabyibonera rero ko amakuru yabaye impamo imibiri yamaze kuboneka tukirimo gushakisha n'indi ishobora kuba irimo kuko baravuga ko harakekwa ko hashobora kuba haragiye barashyizemo abantu hafi 15 bashobora kuba barenga yambwiye ko abantu biciwe kwiyibarira naho mukuru wanjye yaguye hano yambwiye ko haguye we yambwiye abantu 15 niwo mubare nzi ibindi birenga usimbiza ibyo byo mvuga nibyo twivuganiye giye imbona nkubone nk'umwana n'umubyeyi yo ntabwo byabaye nari impari nanye nari mu escape mpigwa narahinda naragikunze ibyabaye ntabwo nari impari nari narahunze nasome babwira ko umwana wanjye yarapfuye awera furusheri ku gikontineri cyari gihariho bamwiciye umuntu yararambwira ati uracyari hano umuhungu wawe bamaze kumwica abyibwo sinagarutse hano uya ntabwo nigeze mubwira nuko ashatse kumbeshyira azizi inzu yanjye kujya nyamburizo yanjye kugira ngo nyamburizo yanjye ntabwo nigeze mubwira icyaha ibyo twese k'umuntu ntabwo ubye namenya kubisobanura icyaha wishinja ni ikihe mukecuru njyewe imbere y'imana nta cyaha nishinje n'imana nta kishinje natwe nk'umuntu wese yakwibaza ku nshuro ya 29 abanyarwanda bibuka inzirakarengane z'abatutsi zishwe muri jenoside ariko abantu bakabana n'ayo makuru bakayorosaho bakabana nabyo urabona ko hagati y'aho imyobo iri imyobo yari za toilette urabona ko nta na metero irimo nta na santimetero 50 zirimo kandi izi nzu ntizigeze zubakwa nyuma ya jenoside izi nzu zubatswe mbere ya jenoside ntacyahindutse uko hari ameze niko uyu munsi hari ugasanga rero abantu bahatuye kuko hari umukecuru uhatuye hari nyir'urugo uyu munsi twaha amakuru ko batandukanye akaba atuye mu murenge wa Kigali muri Yanze hari abaturage batuye hano abenshi bari bahatuye ntibigeze batanga ayo makuru ikigaragara rero ni uko biradusaba gukomeza kwegera abaturage biradusaba gukomeza kubaganiriza kugira ngo mu by'ukuri bashobore gutinyuka batubwire amakuru yaho inzirakarengane zishwe aho bashyizwe hanyuma dushobore kubashaka tubakure aho bashyizwe tubashyingure mu cyubahiro turakomeza rero gusaba cyane abaturage batuye aha n'abari bahatuye bahimutse n'abahagendaga kuko jenoside yabaye ku mugaragaro abari kuri bariyeri bari bazwi n'uyu munsi barahari muri sosiyete nyarwanda turasaba rero ko abaturage batinyuka bakaduha amakuru kugira ngo dushobore gusubiza agaciro abakambuwe tubashyingura mu cyubahiro yewe rwose iki gikorwa gikozwe njyewe ndashimira inzego z'ubuyobozi kuba narazihaye amakuru kandi amakuru nayo bahaye icyo gukora bakaba bagikoze icyo nsaba inzego z'ubuyobozi ni uko izi nzirakarengane zashyingurwa mu cyubahiro zikajya zibukwa nk'abandi